Mbere ikaze. Urakoze cyane. Turatangiye twibwe. Nitwa Mugisha Lionel. Wavukiye he, ubarizwa he, uvuka mu muryango w'abana bangahe? Navukiye igikondo, ni umwana wa gatandatu mu bana umunani. Mu minsi ishize wahatanye mu irushanwa, ubasha no gutsinda miliyoni zirindwi wazegukana. Ni urugendo watangiye igihe ki, wabyiyumvishamo igihe ki? Murabizi ko byabaye muri 2016, byarasohotse nyine ndabyitabira. Bigera igihe biza guhagarara, ubwo numva ko byarangiye. Ejo bundi rero babisubukuye, barampamagara, numva nakongera nkagerageza nubwo byari bigoye. Nkabonye impano zari zihari, mbasha kuza ku mwanya wa kabiri. Ariko Serene, icyatumye nyine uhaguruka ukavuga uti ngiye guhatana muri ya The Future ni iki? Burya amarushanwa arigisha kandi umenya aho uhagaze. Ntabwo icyo nari ngambiriye ari amafaranga, ahubwo navugaga se impano mfite barambwira ngo uraririmba, reka njye guhatana n'abo ngabo babizi bazengurutse igihugu cyose, baratwaye tugume navuye mu ahantu hose, kangende ngerageze ndebe ko nshoboye koko iyo mpano nanjye ifite. Rero nuko nagezemo, kuko mbona impano irahari, ubu akaba aribwo ngiye gutangira kuyikoresha. Ababikubwiraga mbere ko ufite iyo mpano ni bande? Hari hehe? Hari muri korali? Hari igihe umuntu avuga utende nakuriye muri korali, bashuti banjye nabo tubona akari babimbwira, wowe wabyumviraga? Nanjye nakuriye muri korali ndi mutoya nyine mbamo, ariko biraho. Ariko nyine uko ngenda nkura ni ko abo tubana bose abo nsha ndirimba bakambwira nti ufite ijwi ryiza, nyine njye simbyumve. Buriya ndi umuntu utinda kumva ko ikintu naba ngifite kereka nyine akuriya naci imbere y'abantu naririmba nkabona abantu barishimye, navuze ko impano ishobora kuba ihari. Ariko se hari nk'igihe kenshi usanga nk'umwana afite impano, kenshi ugasanga n'ababyeyi ntibabyumva neza. Wowe umunsi wa mbere uteye intambwe ya mbere ukabwira ababyeyi ko ugiye guhatana muri The Future, babyumvise gute? Baguciye intege? Baravuga ati bireke biriya nibyo biraho? Kenshi biravugwa wowe mu rugo bakubwiye? Ahubwo mu rugo niwe wampa imbaraga, ahubwo njye aho zashize numva ntanabishaka. Kuko ari ababigaruka babigarura, numvaga nyine ibintu bimaze umwaka bitabaye, numva nacitse intege. Ya marushanwa nta gahunda bafite, bambwira ntigende ugerageze. Nibo babwo bampa imbaraga kugira ngo bambwire ko nta gahunda zabyo, ahubwo nibo bambwira ntigende ugerageze, urashoboye. Muri famiye yawe hari undi muntu waba ufite muririmba cyangwa ni wowe gusa wakuzanye iyo mpano? Muri famiye yo kwa mama hari umuntu, Miss Chanel. No, muri famiye yo kwa mama nawe araririmba muri munsi. Ni we nzi n'uwitwa Munyashoza nawe araririmba, n'abo ngabo nzi yo kwa mama. Munyashoza se mujya muvugana? Chanel we muravugana? Ejo ndi utwarishaho nka hari ikintu bize muvugana? Nta Munyashoza niwe twigeze kuvugana, aho mbere twahuriye mu bintu byo kwibuka, ariko Miss Chanel ntabwo turavugana na mama, ariko njye ntabwo turavugana. Ariko mama wa nyina akwerura kuvuga ati Miss Chanel ni mwene wacu, dufitanye isano. Cyane cyane arabimbwira, n'ababyeyi be ndabazi, turabasura, turazanye Miss Chanel kubera abahanze niwe tutarabonana. Ariko Munyashoza we hari igihe mwahuye muraganira? Twarahuye turaganira. Noneho twinjiye muri I'm the Future, urinjiyemo urahatanye ku munsi wa mbere, uwa kabiri kugeza kuri finale. Wumvaga kuko umwanya wa kabiri uzawutwara cyangwa wumvaga ugomba gutwara igikombe? Sinzi, mwebwe mwari muhari mwarabirebye, twari abantu bagera hafi kuri 30 kwa 25 gutyo, bafite impano bose babizi ku rundi rwego. Kugira ngo rero uze ku mwanya wa kabiri muri abo bantu bose, ntabwo mvuga yuko njyewe ari undi mwanya natekereza. Numvagamo kwigutsinda ko nakora nkatsinda, ariko kuvuga ngo umwanya nahawe uranyuze ndawishimiye cyane, ntago navuga ngo uwa mbere niwe nifuza, kuko ubu nahawe nyine niwe nari ngenewe, niwe nkwiriye. Hari byinshi abajaji bakunze kuvuga yuko ufite ijwi riri unique cyane, bakubwira uti uzakomeza gukora umuziki. Se zira nama Iyane yakubwiye, izo Tonzi yakubwiye, izo Nikola yakubwiye, wazubakiyeho cyangwa umuziki byanjye hariya uzafata amafaranga ukoresha mu bibyira gusa birangira? Wapa, ubwo ubu ngubu iki cyumweru nyuma y'ibi by'ibirori ni iki no kurangiza umwaka, cyari cyumweru nyine cya off, ariko iki cyumweru guhera kwa mbere ejo ni umwaka. Bazi ko nyuma yo gutsinda ari no gusinya amasezerano y'imyaka 2 na Future Record, rero nibwo dutangiye guhera ejo no gutangira gukora zira nama, nizo nzakurikiza. Bazumva Lionel uri inike nyine nk'uko wabivugaga. Akenshi hariya uhatana wakunze kuririmba indirimbo z'ikinyarwanda cyane, ariko akenshi ugasanga uribanda ku muhanzi Mani Martin. Sinzi nawe niyo gahunda urimo, uzakomeza gukora uriya muziki nyine w'ikinyarwanda uraho cyangwa uzahagarara?
njyewe nzakora umuziki, umuziki nyine ntago navuga ngo nzaba ndirimite yo gukora, nzakora umuziki w'Ikinyarwanda kuko nyine za competition impamvu nari mbaye Ikinyarwanda n'ubundi nje muri industry ntago yo kurimba ibindi bintu bitari ko nje muri industry y'Abanyarwanda. Nzakora umuziki w'Abanyarwanda n'ibyo Mani Marita aririmba ni byiza ndamwubaha cyane nabyo nabikora, ariko ntago nzibanda ahantu hamwe nzajya hose ya mu myaka itanu uribona he? Myaka itanu ndibona ahantu heza cyane, ntago abantu benshi bakunda kuvuga nzaba ndi ngo hanze y'urwanda iki nyine bagahita babigira binini, gusa ndashaka kubanza gukora Lionel bakamumenya, ndi umwana muto ariko ndashaka gukora ku buryo mu Rwanda hose bazajya bavuga nti Lionel Lionel, naho hanze tukagira ariko naha mu Rwanda babanje kumenya iryo zina Lionel ku rundi rwego. Kuri finali waranzwe n'amarira ndetse unavuga ko intsinzi yawe yituye mama wawe, byayinze bite? Ni emosiyo kuko byarandenze nyine byaranshimishije, impamvu ntura mama ni umuntu usenga kandi yaransengeye cyane, yabishyiragaho imbaraga yampaga kuraje, ni gake umva umubyeyi akushyikira kuvuga nti jya kwiga ku ishuri ry'umuziki, niga ku ishuri ry'umuziki rya Nyundo, kuvuga nti genda wiga mbimugeje agahita ambwira nta kibazo igenda, nabwira nti ngiye mu mashuri nabwira nta kibazo nacika intege kuvuga nti shyiramo imbaraga, byose niwe mbikesha kuba nageze hariya, nambwiraga nti urashoboye genda ukore, rero nta wundi muntu ari guturira nsinzi uretse mubyeyi wanjye. Urakoze cyane.